No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. God have mercy upon us. You have a guy, you have a guy, you're not going to make it out.
I want problems always.
yaza guceceka nkamukubwira ngo mamwe wakira umwana wawe noneho imyenda ntayimesa noneho nkajya ukuboko kumwe kumwe ukundi koza isahani buriya njye hari n'ukuntu mfata ukuguru nkakugira gutya nkakoranya muziko nk'inkoni iriho nakase yakora mama yaseka seka urakamba navuga amagambo akakurenga nabyo ni umurimo kuvuga se njyewe ntabwo ngira amagambo menshi hari n'igihe bwira ntavuze na rimwe no Ha ha ha!